GAKUBA we, GAKUBA GAKUBA we, GAKUBA GAKUBA we, GAKUBA GAKUBA we, GAKUBA Be GAKUBA we, iyo ruswa ireke Be GAKUBA we, iyo ruswa irwanye Be GAKUBA we, iyo ruswa yibagirwe nange ndabizi ko wabaye kwese ashaka gushingira Jean de Dieu kandi utamukunda umuranza kuba hafi umurenge ariko mbabarire ujye kubabara mwana urabizi ko ari umukobwa wenyine ngira kandi ndagukunda cyane si ihorere mwana Mbabarira wira kuzi ko neza bimbabaza. Biramubaza cyane. Mama, ariko ikibazo ntabwo ari Jean de Dieu ubu ngubu. Mama, ikibazo mfite ni musonera. Urabizi ukuntu nkunda musonera. Ariko muri iyi minsi numvise ko afite undi mukobwa bari gukundana. Kandi dufitanye amasezerano menshi. Mwese mwaraho yarabikwibwira. Oya ma, inshuti yanjye yabimbwiye. Yambwiye ko yababonanye n'undi mukobwa bari kugirana ibihe byiza. Mba rero mwana. Turimo gukura uva mu bwana. Gukura rero. Ugomba kujya witondera abantu cyane cyane abo wita inshuti zawe. Ugomba kumenya ko bose batawa kufurizi neza hari bamwe bakugira n'ishyari ntabwo ariko buri wese aba yifuza ukuri kukubwiza ukuri niyo mpamvu rero ugomba kuzajya wishakira amakuru y'imana kuko ubyubwirwa byose rero niba wifuza kumenya ukuri kuri ibyo bintu uzashaka imusonera mu biganiro mwembi si ibyo mwana None se Jojo niye mpamvu itumutama amakuru koko ntabwo ubuzi ko mba mfite amatsiko kweri ako se Jean de Dieu buri gihe uzajya uzanuje kumbaza ibya isimbi gusa nta nubwo bose ushobora no kuza uje kundabasa ngo twiganire bisanzwe Jojo dufite umwanya uhagije tuzaganira amakuru nk'ayo niyo mba nkeneye yihutirwa ngaho burakantu rero kuko ibintu bigeze ubu ni sawa sawa Okay, ari bito. Asira. Ngaho mbwira kuko ngiye karaga ko bwandashaka kamara muri amwijugunyura. Nakantu ushaka ko nitoto kuri jado rwose. Mfasha. Ejo byari bikomeye. Umukobwa arakaranje n'umukunzi umwe bikaza. Reka. Ubundi izi nizo nkuru mba nkeneye nzi ko gitifa mpamagaye wanze yari diro kose musoni utu twenda twakunaniye kuturangiza koko
Ntabwo ari ukunanira nuko numva ntazi uko nabitse nimereye. Ngaho da. Ubwo rero yashaka umugore ajya abigukorera ndabona wowe byakunaniye. Umugore. Ahubwo se ndagatera ubanze wicare. Aho iby'umugore se. Ahubwo ko nduzi birimo bigenda binjira bakaba muntu we. Dore nk'ubu masa iminsi ifitanye ikibazo na shenge wanjye. Ariko rwose ntakubeshye ndumva mu mutwe wanjye. Mba ntameze neza rwose. Ibaze nawe ariko kugira ngo usange nyine twenda twananiye. Ibyo bibaho cyane Musoni. Ahubwo wowe mugomba kumureba mukicara mukabiganiraho mukareka umwakemura ako kabazo kanyu ubundi ubuzima bugakomeza. Mukana reka ibyo tunabireke twivugire ibyacu. Nk'ubu kare nahoze nshaka kuguhamagara urumva ariko kubera ibitekerezo bindi mu mutwe neza nshinga nabyibagiwe. Urumva urabona cya kibazo cyacu cyo kwamburwa na Gakuba. Hari umuntu wangiriye inama muri iyi minsi ko tugomba kumujyana mu nkiko byanze bikunze. Noneho hagira mushuti wanjye rero twiganye muri universite uretse ko wenyine yize ibintu by'amategeko. Yambwiye ko azamfasha buri kintu cyose nzakenera. Azagufasha byose. Buri kintu cyose cyerekeranye na ziriya nzira zo mu nkiko, uko batanga ikirego, uko bagira gute, buri kintu cyose yanyemereye kuzakimfasha. Pe. Nanjye maze iminsi nshyushye umutwe ngo ndebe icyo twakora rwose ariko twishyurwe. Kagira inkuru rero mbwira uko wayishyuhije ndumva warahiye. Nyine hari umuntu wangiriye inama arambwira ngo dufashe kiriya kibazo cyacu tukagishyikiriza Umuvunyi, cyane ko nta n'akarengane bo bagira tubashije kugerayo. Nyine cyakemuka. Ariko se mukana ubu uratinya ugatekereza ikintu cyitwa Umuvunyi, uzi ibibazo by'amafaranga tumaze iminsi turimo, uzi ubukene butwugarije, hanyuma se ukumva ko ayo matike yo kuzagira za Kigali ku Muvunyi tuzayavana he? Njyewe ndakubeshya ibyo numva bidashoboka. Ntabwo bishoboka rwose. Erega Musonera si ngombwa kujyayo. Si ngombwa kujyayo? Ntabwo ari ngombwa kujyayo. Umuvunyi wawe se azaza dusange hano mu rugo ma? Oya si ibyo. Hari imirongo yo guhamagaraho. Kandi hari n'aho twakohereza ubutumwa bugufi kandi byose ni ubuntu. Aho kumuvunyi se? Aho kumuvunyi. None se ubu umwanya wose umaze wicaye hano wari uzi iyo mirongo yo guhamagaraho ukaba utayimbwiye urimo umaramo umwuka gusa, ubu ntitwari kuba twanabahamagaye? Erega butuje, turaza kubahamagara twitonze twamaze no gutekereza icyo turi bubabwire. None se kumpa izo nimero tugahamagara nibyo biri butubuze gutuza? Fata telefone nyigwe. Ahubwo ibyo wenda. Imirongo yo guhamagara ni 199. 199? Ntayanditse. Naho dushobora kohereza ubutumwa bugufiya ni 1990. 1990. Wayanditse nayo? Ntayanditse. Hari na email dushobora kumenyekanishaho ikibazo cyacu kikabageraho. Kwereka ndebe aho nakanditse nigeze mbyandika. Siko ufite amakuru ahubwo ntarinze. Ntabwo ndi umwana nanakanditse ngo ntaza kukabura nawe ngo iki. Yewe. Email zabo ngeze hano. Rwanyaruswa. @ombudsman.gov.rw. Subira mutwe imbere. Rwanyaruswa. @ombudsman.gov.rw. Si ku kazi. Rero urumva ko ikibazo cyacu aho kukemukira hari henshi.
Oya cyakemutse ahubwo uwo ngo nuko. Eh. Amva musani, amva ko bagira ngo iki? Uko ko? Dufite imirongo yo guhamagaraho. Sibyo? Dufite aho kohereza ubutumwa bugufi. Oya nana yanditse. Yewe, dufite na email. Uko aho se tuzabura ahantu rwose baduha ubufasha? Ntabwo bishoboka. Yeye ntanye no kumukizere noneho ubwo umuntu abasha no ashobora kubahamagara ubu ngubu ikibazo cyacu rwose ubukigiye kujya mu marembera. Ngomeze rwose. Allo? Allo Jean de Dieu. Karame anko? Ese gutamwiye ibyo mpanga yo muri yanzu yange shashasha. Yihe harya? Imana kwanditseho mu kwezi gushize. Muyibuka se kandi? Kandi shamba mbona utangiye kwica akazi. Nzagukure ku manager bw'imitungo yange se ikwanditseho nihera abandi akazi byakunaniye. Oya none se ubwo urumva wabinkora koko? Urumva nazabaho tuzika ari byo bintu bintunze ibyo bintu binkuyeho koko? Uri kuvuga namumenye we yambwiye ko amafaranga azayampeje. Okay. Hanyuma rero ushaka kuzana umuki. Hari ikibanza nabunye ndagira ngo dukure umuti kwa kune dusanga tubigenza nyine nawe ubizi. Sawa. Jojo, ku kazi barampamagaye byihutirwa ngo baranshaka. Sibyo? Reka nsimbukire nzashaka umwanya nze tuganire ku bya isimbi. Kuko ngenda ashaka ko tunihurira tukaganira, sibyo? Sawa nacyo. Wihangayika nzaguhemba. Jye ifaranga na Jado se ko wagira ngo twaravukanye. Wowe ntugira ikibazo. Wowe reka nshaka uburyo nsimbukirayo ndaza kukuvugisha kuri telefone. Nkubwire igihe tuzabonanira, sibyo? Sibyo? Ndahongera ugerageze urebe ko yuko batwitaba. Ndakose mukana. Ubu ishuro zose nahamagaye kuko bambwira ngo umurongo urahuze. Ubu ufite icyizere kihe kuko uri nongera guhamagara bari gutwitaba. Ari kuhamagara gerageza ndabizi birakunda biraza kukunda. Chiye murahira. Allo? Yes. Ni ku muvunyi tuvugana? Yego niho turavugana nande. Nitwa Musonera. Ariko ndi kumwe na mugenzi wanjye witwa Mukantabana. Tubafashe iki? Muyobo rwose dufite ikibazo giteye gutya. Urumva twakoreye rwemeza mirimo mu by'ubwubatsi. Ariko rwose hashize amezi menshi atatwishyura mbese yaratwambuye yanze kutwishyura mu bigaragara. Noneho ikibazo cyacu twakijyanye mu nzego z'ibanze duhereye ku kagari ntacyo badufashije. Tujya no ku murenge naho nta kintu bigeze badufasha. Ahubwo ku murenge ugasanga rungiye tusubije ku kagari mbese bahora badusiragiza ubona nta kintu bashaka kudufasha. Ariko kandi wareba ugasanga abo bayobozi bombi yabo w'akagari n'umurenge ubona mbese bafitanye ubushuti budasanzwe n'urwiyemeza mirimo witwa Gakuba. Rero rwose muyobozi twari tubahamagaye kugira ngo twumve ko hari icyo mwadufasha tukarenganura. Mbese ibyo zaruswa zaratumunze. Yego nabyumvise kandi n'ikibazo cyanyu nacyanditse humura. Harya nyibutsa urwiyemeza mirimo wanyu yitwa nde? Amazina yombi murayazi. Yitwa Gakuba muyobo. Ahubwo sugira ngo nitwe gusa yambuye ko yambuye n'abandi bantu benshi uretse ko bo babuze naho bajya kumurega. Kana bambuye benshi ra. Murakoze cyane Musonera. Ubu tugiye gukurikirana ikibazo cyanyu twitonze kandi mwizere ko kizakemuka vuba. Rwego rw'Umuvunyi ni inshingano zacu gukumira ruswa n'akarengane. Ahubwo. Oya rwose urakoze cyane ahubwo turenganure vuba rwose twararenganye. Oya ni mumure rwose turabikurikirana kandi bizakemuka vuba. Ahubwo icyo nabasaba ni uko mwambwira adresi yanyu neza, mukambwira umurenge, umudugudu, akagari ndetse n'akarere muherereyemo. Hamwe na adresi yanyu munashobora kubaboneraho. Reka tuze tubahe iyo myirondoro muyobo. Murakoze cyane rwose. Chiyama. Sha, none aho menya twishyurwa tu. Ubanza ufite imiti. Yese. Ubanza kashaho. Ndumva icyizere gitangiye kuza.
Nakubwira se ko ari ubu warananiranye naze ko numeze n'ubwoba bwa buhorana. Ngamakora ubonye icyo cyago ubitoze nabandi. Twubaka Rwanda nuzira ruswa. Ave w'ibinshuti y'umwanzi w'amajyambere. Kandi intego yacu ari ugukora tugana imbere. Kare madamu. Amakuru. Meza buhoro. None se kugarutse hano kwa Gitifu wavuyeyo? Yego navuyeyo, ariko aranyohereje hano ngaruke ufashe. Ufashe? Yego. Ndagufasha neza ko nari nagusinyiye hano agomba kugusinyira. Ibyari bisigaye byari bya Gitifu w'akagari, kandi njye nta burenganzira mfite bwo gusinya mu mwanya. Mwese ndabigira nte kari mwaranyoherejeho koko. Ku mugenze neza. Erega. Gitifu yambwiye ngo ibi byangombwa ashaka kunsinyira ngo mbifitemo inyungu nyinshi. Ngo none kugira ngo abinsinyire ngo ni uko ngomba kugira uko mugenza. Ubwo rero mubwiye ko ntabishoboye ahita ngaho ngo ningaruke umfashe. Rwose yahise anisohokera. Serivisi kandi yemerewe kubona. Kuki tumva ko ari inshingano zo guha umuturage serivisi nk'uko amategeko abiteganya? Oya, iyi ni ruswa kandi igomba gucika. Buri wese yagakwiye kumva ko ari inshingano zo mu kurwanya ruswa. Shiri, umuntu wakubwiye ko nkundana na Mukantabana ni ukuri kose yarakubishye kandi cyane pe. Kandi barambwiye ko babonana kenshi. Erega kutubonana ntabwo mbyanze, wenda baratubonana pe. Ariko impamvu bakunda kubona turi kumwe ni uko tuba turi kugerageza kurwana ku burenganzira bwacu nyine, urabizi nk'abantu bambuwe n'uriya rwiyemezamirimo. Tuba turi kugira ngo turebe ko byibura ibyo twakoreye bitapfa ubusa, kandi ngira ngo urabizi ko kwishyurwa amafaranga twakoreye ari uburenganzira bwacu. Nahundishe nta wundi mubano rwose ngirana na Mukantabana, ngira ngo urabizi ko ari we wenyine nkunda. Shiri ni ukuri nyizera, si byo? Ibi nimubwira ni ukuri, ni we wenyine nkunda. Cyakoze Shiri. Karame. Ibyo mama yambwiye bishobora kuba ari ukuri. Ko ntagomba kwizera buri muntu uwo ari we wese cyangwa numve ibyo abantu bambwira. Ibyo yakubwiye ni by'ijana ku ijana Shiri. Ariko si ubundi pe, mbwire mbabarira umbwize ukuri. Ubu kuko ninde wari uduteranije bene aka kageni? Ibyo byoroheje Shiri, mpfa kuba wakoze icyo wagombaga gukora. Gusa ndagira ngo nkubwire ko urukundo nagukunze ntabwo rwigeze rujya, nta nawe ruteze kuzajya rwose. Ni ukuri ndagukunda kandi ntabwo uteze kuzagusimbura mu mutima wanjye ishema ryanjye. Shiri, karame. Nukuri ndagukunda kandi nkubonamo umugabo wanjye w'ejo hazaza, umukunzi wanjye kandi nkunda cyane. Shiri, sanange nukuri ndagukunda. Habuze n'ikindi Shiri, ndashaka ko nibamara kuduha ariya mafaranga urumva nzahita nzi iwanyu gufata irembo nihuse cyane. Ubwo Shiri, hari n'ikindi kintu ushaka kukubwira. Hari ahantu nasabye akazi muri iyi minsi urumva, kandi nizeye ko bazakamba, kandi ibyo napanze nibimara gucamo neza ndumva nshaka kuzahita tukibanira. Ubwo nyine ndagira ngo mbabarire umbwire urumva witeguye yuko nyine uzahita tukibanira, byose ibyo napanze nibimara kurangira urumva witeguye kuza ukambera umugore Shiri. Nshambwira Shiri. Munyarwanda nawe mutura Rwanda, haranira kuba mu gihugu kizira ruswa.
umukene wabona ibihatangwa itonesha rihaga ijambo akazi gahabwa ubwiza icyatangaza.